Kuko aba bantu bari kwanga gusenga bari bagiye ko hari igikombe cy'ubuzima bazanywa. Uzi kimwe mu nama motivaga Yesu kujya gusenga? Wabishaka utabishaka. Kuva gusuri ku isi hari ibikombe uzanywa. Urabura gusenga kugira ngo mareka gukomeze. Kuko ushobora kutazi umugabo akurikiye. Umugabo akurikiye ntabwo yagiye mu yagiye ku musaraba mu kimbo cya kujya hamagurirwa ibyaha apana kugira ngo utazababazwa. Bivuze ngo imwe mu masezerano ufite muri isi ni kuzababazwa. Kandi birishuwa donc ntago biza ntago ari. Nawe yasize abikirinza ariko arabati bazabanga bazabatoteza. Ni seze usize arabana. Ahubwo arabantu badafite ibikombe bafite ibijage. Ushatse. At least kubw'impamvu z'ibikombe z'ibyo uzanywera. Bavandimwe uziko ushaka kuzashaka. Ntubyare. Waratuye. Icyo gihe uzaburi kunywa kuri icyo gikombe ujyango imbaraga zo kubasha kutiyahura uzazikura he. Uzikuriya business uri ku investisa muzakubitamo ejo ndi maniza ati birindura gucya po ngo ngo Satani none se nibi imana ishaka kwereka abantu ko hari umuntu ku isi ukimeze nka Yobu ujyango ibibazo azabiturande. Ese turebe niki cyakomeje Yobu muri biriya bihe by'amaga urakumvisha kanu mwezo akumvisha Imani yashaka kwereka abantu ko ifite umugaragu wayo witwa Yobu kandi Imani ikwishimiye. Urajya ngo we Yobu izakunywesha iki gikombe. Woraho ngawanse gusenga. Kandi imbaraga ziva kuri we. Ubwo nge misenekereza niki cyakomeje Yobu muri birabi. Buri gitondo abyukaga kare akajya gutanga ibitambo. Agasengera abana be, agasengera. Ubwo yabuzima bwa buri munsi. Ibibazo bigeze wa mugore utasenganaga nawe. Yari rutse abana ibintu birabagwira birabakata imitwe biracikagurika utuguru tugenda tugenda ku rugari imiyaga iraze yatwe ibintu byose ariko umugabo wenyine uhagaze n'umugabo wasenze n'umugabo w'ibicaniro hinduka umugore w'ibicaniro apana umugore wa makeup wow hinduka umugabo w'ibicaniro apana umugabo wa swag dushaka abagabo n'abagore baba bibicaniro umugere imbere ukuva igicaniro cyo kirakuremere igicaniro cyo cyakubangamiye umuntu cyarahana bazimu nge nago abarozi bambonekera mbonekera abarozi muzabaza abarozi nge ndya abarozi nka brochette ona brochette kwa iri umugabo w'ibicaniro satani ni kuzimu baragutinya satani atinya umuntu usenga apana umuntu ubwiriza apana umuntu uzijambo nubwo abaraburetse ijambo inshoze udasenga ntacyo byakumara uhinduka umufilozofe mu bandi hari ikintu abantu bagomba gutekereza iyo usenga nibyo koko uba muri presence y'Imana ariko hari ikintu nabonye Satani adatinya Satani ntagatinya presence y'Imana subiramo iyo usenga uri muri presence y'Imana kuri muri presence y'Imana ntago bigusecuringa ko Satani atazakugeraho kuko Satani mu minatinya ntatinya presence y'Imana. Wibuke Yesu akimara kuva mu minsi 40. Na ari no mu minsi 40. Ntago yatractinze abamarayika. Satani. Mukozi Imana, Bibiliya ivuga ngo wibuke ngo minsi 40 ageragezwa. Naho by the way Bibiliya ivuga ngo amasi minsi 40 asenga. Ageragezwa. Wibuke igihe Satani Imana yatangaga Yobu kuri Satani. Satani ubwo yari ari hehe? Yaje muri presence y'Imana hamwe abana b'Imana bari bateranye n'Imana ibaze Satani utinyuka abana b'Imana bateranye Satani akije nshatse kuvuga iki Satani ntatinya presence y'Imana uzi icyo Satani atinya atinya umuntu uri muri presence y'Imana kuko umuntu uri muri presence y'Imana aba ari very dangerous rero nkubwira ngo kubusenga ntago bizakumira Satani kugutera azagutera ahubwo kuba wowe uri muri presence y'Imana Satani azakureka kubera hanuri azagutinya kubera icyo wakiriye muri yo presence y'Imana mukozi wa Bibiliya avuga ngo mwegere Imana resist the devil nawe azabahunga bivuze ngo igihungisha Satani ni proximity yawe apana y'Imana yawe kumana ituma Satani ahunga exactly so harabantu